mugabanye ni mwiza yewe generalize ubukwe burinda burangira ijo rya mbere ry'ubukwe urarurira na mu gitondo byuka ndarira aho none se ubwo mariage akonsa mwe byaje sinigeze mbona igihe cyo kwiye cyo kubaho wenda uri umukobwa experience rero yo mu rugo mu myaka 10 kuko muraho mumeze neza ndizera ko mumeze neza cyane aho muherere hose nange meze neza ndashiba imana niba utameze neza ndakwifuriza gukomera ndakwifuriza ko imana ibyawe izivangamo mbahaye ikaze nanone rero mu biganiro byacu nkuko musanzwe mubizi nge nitwa Sauda nige tubana kuri notion ya Olaf Sauda umunsi ku wundi tuba dufite ibiganiro bitandukanye hari igihe mba digene hari igihe mba afite umutumirwa ariko uyu munsi nagiriwe ubuntu bwo kwakira umugore mwiza cyane cyewe so uraho neza bitese utangiye bikabye ngaho nyumvira nagira uno bwo kwakira umugore mwiza cyane usa neza bwa mbere na mbere kuri shene yanjye nakira umuntu unzi muri segondere sawa reka nkubwire banza twibwire ndakuzi nutangira aho ngaho basuhuje abantu bari kuri Olaf Sauda aho se ubundi batangira mvuga ibyanjye uvuga ibyawe nta cha kwitwara ibintu nta uvuga ibyawe witangira kujya ndagusuje ukunda Olaf Sauda nkwifurije ubuzima buzima ubuzima butazima ubuzima burambye kora subscribe ujye umubona kenshi itekereza ni muri comment nuko iwa utangira se iwe mvuze nahitwa kuri Shima TV Shima TV akwanza twibwira amazina yawe nitwa Shima Esfoibi ariho haturutse iryo zina rya Shima Shima Yesu Foibi uzi ko kuva nabaho izina ryawe ubwa mbere naryumvise nta nandi ndabyumva irya riri he Shima Yesu yego ne papa ni umuntu wa danje papa ni umuntu asaraho papa araho agakobwa araho umukobwa papa yahoraga mu kanwa kanjye cyakoze kuva zamani ariko iyo umuntu afite umubyeyi imwe inshuro nyinshi aririmba uwafite rero nta mama nzi niyo mpamvu papa ngomba guhora muririmba ni papa akaba na mama ese yabyo ntabwo umuzi ntabwo muzi ariko ngo twarasaga ntari udufoto harya wari ufite ra hari udufoto imisatsi nk'iyawe imeze nacyo tatumye nongera kogosha nabuze ngiye gutunga imisatsi nk'iya mama igihe kizagira wenda nongere ntunga imiremire yagiye ufite igihe kingana iki koyi mfite imyaka 2 ubwo ugiye gushaka gutuma yagiye muri 1994 yego muri jenoside yakorewe abatutsi bimera gute gukura uri umwana w'umukobwa udafite mama hafi ubu wabaye umubyeyi noneho nawe ndi umubyeyi ubimera gute sawa birababaza ariko njyewe kuko mama ntamuzi njya nseka cyane na petit frere musaza wanjye unkurikira murusha imyaka 8 hagati y'8 n'9 ndetse ngiye mu Amerika n'imibare iyo mbonye X ndiruka gahunda X Y imibare byo wapi si ibyawe si ibyanjye X Y ndiruka afite yakundaga nabwe ngiye igitutsi wanuka kuri mama ntabwo gijya kumbabaza kubera kuko nyine mama simuzi ariko namenye agaciro ka mama cyane ari uko ntangiye kuba mukuru mfite nk'imyaka hagati y'icumi n'umwe kuzamura nibwo namenye agaciro ka mama gute sawa ntago najya mu mateka menshi reka nkubwire gutyo uko mbivuze byaba bigiye kuba birebire ariko ngiye wari muto kuri mama kuko nari mfite mukuru wanjye ndusha imyaka 2 ntago abe inaha mu Rwanda yagiye ntago aba mu Rwanda ariko mama ni umuntu ukomeye icyo gihe iyo umaze kumenya ko nta mama ufite urababara gusa papa yaraduke yaringaga yanaranye na papa kurinda yilo mariye naranye na papa kandi no muri mariage swatashye ubukwe bwanjye yarabivuze ko nigeze ndamunyarira na rimwe ibaze ko ufite imyaka 2 ukaba utanyarira umubyeyi wawe ahubwo mbyarira nicyo cyaba ari ikibazo ku myaka 2 umwana wakinyara kuburira biterwa n'abana n'abarangiza segonda tubavuga se bize muri ku ishuri banyaye bavuge ibanga ni cyo ni reka nkubwire ya grip mere foi baraje abashyira hanze mwese oya ntago ndi bubavuge urumva reka mbagirira akabanga ariko harimo abantu banyara ku buriri
kurinda bavutse bakajya no muri seconde ya ingesikanga niba ari uburwayi sinbizi nigeze kumva ngo uyu muntu aturaguye igitoki mu mana ngo yatagenda akamuhereza ngo ngo ryo eh ari kibise karakira niba ari imihango sinbizi nabyumvanye umuntu yikanombe yanitabye imana kadombe waje umudamu nana yikanombe yani wawa yongi okay noneho nyine umaze kugira muri iyo myaka 10 ninga ni ngwatangiye kumva gaciro ka mama nibwo natangiye kukumva baranyihanganira abantu badukurikiye ntabwo cyane nibwo natangiye kumva gaciro ka mama ariko umuntu wese ukura nta mama afite ubwo sinirengagije abakora adafite ababyeyi bombi arababara pe arababara ababazwa arababara cyane nibaza nk'iyo uri n'umukobwa none hari igihe ugera mu kamukenera cyane cyane hari umuntu wigeze kumbwira ukuntu nta mama we yari afite na papa we none ashaka umugabo bashwa n'akamwanga ngo ntiwarezwe yewe ariko papa we ngo yapfuye nyine yapfuye ari mukuru yapfuye barashakanye none akamubwira ngo we ngo ntiwarezwe ngo umuntu utarezwe na nyina nyine wumve nk'icyo gikomere umuntu aba aguteje wabuze mama si wabigizemo uruhare ngo agende kandi wenda ugasanga anabimubwiye gutyo ngo ntiwarezwe amafuti wenda ari ay'umugabo yanyuze akamubwira ngo ntiwarezwe none rero wibaze nk'umuntu nawe udafite mama abantu benshi bakunda kuvuga ngo umukobwa wakwiye kurerwa na mama we kandi koko ni byo hari ibintu byinshi mama wabawe yahakubereye byose ubundi mama ni byose rero urababara pe ukababazwa urababara cyane ugakura ubona abantu sometimes nuko ngewe nkunda guhora nishimye pe na kugira ngo mbabaze biragoye niyo natangiye kumbwira nawe ngo niba bishoboka nanjye ndahita nkubwira nabi ngende kandi mbisigaho ariko kugira ngo mbabaze cyane ngere kure uburyo na bastinga birangora nta n'abanzi benshi cyane ngira yego nta muntu ugira abantu yangana na muntu kwaza fa simbizi niba unanyanga birakureba kuko ziko ku ishuri n'imbaro umuntu wa umva sa stress na Chasa nta stress ku ishuri nagiraga nyinshi ariko sha nazigiraga buri wowe ikibazo warakererwaga ariko sawo nta namakosa menshi nagiraga reka ngo amakosa yawe warakererwaga uhambaraga mini ese ibyo ngibyo byari birimo mini waje kuzima umuntu watumye ntabwo weekend kubera mini ese ndabihabwa wari utarazi umenya cyangwa bigeze kuma weekend y'ijipo rega ikigo kindodeje ijipo y'ishuri oya ma gift warayambara iyo baguye warayambaye so uranabizi icyo gihe ntayambara ho kuko bambaye weekend mu gihembwe cya gatatu niga muri senkeme noneho mvuye mu yindi ya telefone eh nene bagiye telefone we niyo muntu wajyaga telefone mu kigo ntabwo ari njye ngenyine bari bahuzwe sinzi nuko nagiraga imyenge nkatiza abantu rero nabatiza bibaze ko nta n'uburyo bari bamfatanye kuko yabaga hanze y'ikigo keretse iyo baga yaje nakoze ayo mafuti nyine nkayizana kandi telefone yanjye nta muntu wari warayimpaye wundi ni papa wawe papa yari muhebe ibi byasabaga ko tugomba kuvugana noneho we aza kunsura ku ishuri arayinyihera nacyo gituma diregiteri yampaye kandi abizi ko bitemewe yari abizi ariko arambwira ati foyi uzakoresha uburyo bushoboka batazagufata ujye uyihisha n'uwumva ari ngombwa umuntu wayibika sindi mumuvuga ariko yigaga hanze n'inshuti yanjye na papa bari baziranye noneho nawe yari umunyeshuri ikibazo wowe watizaga abantu bose noneho naba nayizanye simbiceceke nakumva avuze ngo arashaka ngo kuvugisha nkahita mbwani ngutinze nta kibazo n'ubundi amayinite agiye guhita ashyiraho abaha uwo bayihaye bakamufatana ati ntiyafoye ntiyafoye niwe yari amemukiye umuntu ariko amahirwe ndamuzi uramuzi ariko ntabwo ndi bumuvuge gusa amahirwe urumva yayijyanye kwa master simukadi yanjye edahise ntinatije telefone baraniye ngo ko ufite simukadi ya Kigali ifite amayinite make wadutije tugashyiramo bafite iyabo hariho amayinite bo iyabo nta mayinite ariyo noneho babafata na telefone noneho telefone irasona urumva iyanjye yabaga ari hanze y'ikigo inshuro nyinshi pe kuko nari ndi mu minsi yo kurangiza ishuri noneho warangije ariko se ndi kubivuga nk'utabizi umenye niba icyo gihe wari waraje ntabyo nibuka oya niba wari mu gihe cyo kurangiza ubwo nari naraje wari utaraza kuko ni senkeme sizeme nta cyane nigeze ngira sitemye nari mfite icyo byaha byo gukarata gusa noneho urumva umuntu rero wanjye yarahamagaye yumva nimero iriho Numéro.
ولكن يقولون ان الناس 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 يقولون ان niko naje muri kese nacyo cyatumye ntabwo arambuye definitive nuko yari simukadi yanjye no no bakoje telefone ubwira bura nda irabura direct arambwira ati ndabizi kwifite yizanye kuri simukadi hari hariho message za papa njye nize mfite konti yo muri BPR yabye byaraciye moreka ako kigege imana yibikora amafaranga nawe gafite kujuraga oye niyo mu babaga oye none uyo wagiraga ahantu urara we nayo nise wow ukora message za papa twandikiranye ambwira ko amafaranga nkiriye kuri konti ambaza umuntu umwe ubwa mbere yambaje wayabonye bambe nandi ko musaba ko nkirira amafaranga urumva nago wakoresha telefone kumanywa kuko mwijuro nibwo bayinze baje muri TD nkayikoresha narangiza nkayimpa kayisubizayo none nkasigana na simukadi papa ndamwandikira ndamwandi wankirira amafaranga kuri konti mubwira ko nashiriwe burundu papa icyo gihe twe turi mu rukundo rwinshi cyane icyo bagafite n'umundi musanzwe nako papa ari igisambo ku wundi munsi yaransubiza ambwira ko wayabonye ko nayashyizeho kandi ubwumva ari kwandika amasambi saa tatu z'ijoro master atambwira ngo aranyirukanira gusohoka hanze y'ikigo mu ijoro kandi nkore nkakoresha telefoni n'ubwanire kanjye kwizana hehe animateri ngo tujyane animateri nawe murabizi aba message zitandukanye umuntu adashaka kwerekana ahubwo stari za danje ubwo zaje abamuteretaga ntabwo bari benshi yari umwe yari uwo tuzi se bwada yego ibaze icyo kiragiye yamenyekana message ze ziriho urumva nari kwamuteje isi ariko reka tubireke ibyo bintu noneho ndangije ngira animateri ntiza telefone nsibe message cyo gya animateri bana mubwiye nawe ngire ngo bazi ko yinteje kuko yararangije ku ishuri ryacu arayinyima ndamuganira rero niba utayinyimye ubwo reka nshaka aho nyikura ati yizane ndavuga nti simukadi yanjye iri mu kigo kandi hari message ziri hano ngomba gukura yego eh washaka gutiza iki se simukadi ngo kiri muri telefone none simukadi nayisize mu kigo eh kugira ngo usibe message ziri kuri telefone sha umva nzenguruka rya mu mutekano hose ntira simukada aho bayihereye nyishyiramo siba message nituzamuka muhereza telefone nitugende shangeze yo disimbona ntibanyirukanye burundu nshima imana ampa weekend nyine ndagenda nzana no bye yari isobanu yasobanura ko yawe guhaye ntabwo ari papa waje simba yari kuza haje mukuru wanje papa yari ari mu kazi kenshi yirwari yabifite ibibazo nzana mukuru wanjye mukuru wanjye aza yambaye mini wahita avuga ati yewe ntawe n'ubundi twirukanye na directeri yari afite urizwa ndisiga gatiro fresheri bizi ambuza yego ambuza nyine barambuzaga pe unengiraga ibyaha bibiri sawo nagiraga icyacya mini n'icyacyo kwisiga ati nta nubwo nakundaga gukarota cyane kuko gukererwa inshuro nyinshi wajya mu kigare byabari mugabo ni mu kigare ubundi bafungaga ariho uri mu muryango usohoka nsohoka inshuro nyinshi ari nigiye natsinze abasize mese bayihaga weekend nsigara ngiye we na Salome na Inise turi batatu umwakoze iki abandi bakererewe barakaniraga reka tubabwire bari abantu mu byiboke baradukana muri etide abasize mese twararaga twiga wowe warukiye mitro kwiga mu gatatu abasize mese bararaga biga twarigaga pe twigaga nk'inka mwaranatsinze ariko
dekteri yatubonaga ishuri ryacu ry'abasirimurega aga ngo wampa nkabonamo diplome ebyiri tuzana buruse hafi ya twese mwese byabaga byara umuntu wanyu mibaze wayagize amanota 27 mu ishuri ryacu reka kuri 60 kandi amaso diplome ngire ngo niba ari 10 nangahe uwanyuma yagize 27 ubwo mukuru wawe yaraje nabo basanga yambaye mini ikurenze dekteri agiye kuvuga ngo ngo umunyamafuti ahita bambe avuga avuze ibintu bya makeup rwose waretse kwisuga utwo tuntu ko n'umundi rwose nta kibazo ufite dekteri ahitamo kubita amaso ahita avuga ati ngo wowe usiga ibipirate ngo ntabwo uba uramenye ubwo wowe kugura ibi orojinali ubwo yari abuze ko ahera akubwira ko nyine ugomba kubireka umva yari ahabuze ariko ngenda namusaba imbabazi rwose kirya gihe umuntu aba akiri umwana atekereza ko ari inkumi ubu rero nawe wabaye umubyeyi kandi umubyeyi w'abakobwa nta mikino ihari ubu bimeze bite nk'iyo wibutse udukosa twose wagenda gukora nyine ntabwo babimpishanye ntabwo babiguhisha ubwo se urumva bampisha bambwira ikosa ahantu uburyo iyo wenda nk'ababyeyi bacu ntabwo bazi utuntu tw'udukosa nka turiya wenda hari utwo bari bazi mu gihe cyabo ariko ibintu waciyemo kugira ngo umwana aze kukubeshya wari biciyemo ni kuri yari yakubeshyaho abana banjye umukuru harya afite imyaka 10 ubu maze imyaka ingahe mu rugo njye ndayize kwibwira abatakuzi maze 10 irengaho gato imyaka 10 irenga mu rugo yego ndabona 11 ibaze umuntu tuziranye ku ntebe y'ishuri umaze imyaka 10 wubatse wow ariko nanone nakwigaga imbere h'imyaka 3 rega ndakubita cyane ntabwo ari cyane njya mbibona kuri iyi all love saudi beshyango uri kumukuru n'umwana n'uruhinja faye ndagusora mu kiganiro cyanjye urabayaka ndakwirukana ndayishimuta shane ajya kujya kwishimuta ndagira ne mwoga nayishimuta uyu muntu ababeshye ko nakuze n'umwana ndakuruta ndakuruta cyane ariko yego uranduta yego ari mere ariko ntabwo uduta nari mere na directeur anyita ati ko mere koko ako nawe ushatse uri mutoya njye ntabwo njye mbihakana mu gihe cyacu gusa abatubanjirije ababyeyi bacu bashakaga ari bato cyane ariko njyewe daventa 21 nayujuje nabyaye 21 wayujuje wapi nayujuje mpita mbyara directe kuko umwana wanjye yavutse December nujuje imyaka le 7 November ubwo abantu bamenye igihe mvukira ariko so ntabwo ari oya bazajya bagomba kuzajya bakuririmbira joye zawe ibi gift byinshi ibi gift byinshi experience yo gushaka uri muto ya gutyo niyi sawureka nkubwire nkawe nyine urumva wakuze ari nkaho uri bucura mu rugo sibyo igihe kinini wari bucura ni nanjye umukobwa muto wari uhari niwe mukobwa muto wari uhari uhora agakobwa ka papa ibintu byose wabaga umeze gutya na papa n'iki n'iki ku myaka 20 ku buryo mba ndamubwiye ubukwe muramubwiye ati ubusasa rero ndagiye mfite na buruse ngiye butare byari ibintu bya danje ariko no mari papa yitwaye nk'umubyeyi kabisa umva ntabwo sharapfa kuri papa ariko ushaka uri umwana uruhande rumwe ni byiza urundi ruhande ni bibi ariko biba bibi iyo washatse umuntu mudahuza utakuzi ariko umugabo wanjye yaranzi niga muri secondaire yaranzi cyane pe no gufata initiative ati umuntu ugiye kubana nawe nuko yaranzi ese buri icyo cyemezo wagifashe gute cyo ntabwo icyo cyemezo ngiye nari mfite nta mwanya nari mfite wo kugifata nuko sinababeshye so navuga tubivuge se nubwo twabivuga nubwo twarabireka ariko njyewe nabonye mvuga ngo ubukwe so nta yubukwe wambariye mu cyumba nambariyemo akwe musi wanjye disi urabuhoye se namuzi kandi nzi ko hano akunda kuhaba nuko iyo ufashe umwanzuro wawe ngo ugiye gushaka urabizi ko urugo ni ikintu gikomeye cyane noneho urumva wowe nibwo wari ukirangiza ukibona bose ugiye kubana n'umuntu mwari muziranye ku ishuri ariko burya ubufiyanse umuntu ubuzi ibintu abantu bafiyansa na se
yari umwarimu ku ishuri yari umwarimu ku ishuri imbere imbaraga zo kuvuga ngo yarahavuye cyangwa yanaje yarahavuye yaje kwigisha muri weekend akaza muri ARG muri ari grand père akajya kubagurira shawo yaratuguraga cyane none famiye yanyu yari grand père wa famiye yari grand père wa famiye yacu kwa muyenzi noneho ngewe dukundana ese cyaje mwakundana gafoye mwize ukuri niga muri wa gatanu seconde nibwo twatangiye kumenya nibwo twamenyanye imbaraga ariko ntabwo twamenyanye cyane ubwo nibwo nabaye nyine ngo nibwo twari dusanzwe tuzanye ku ishuri ako nibwo twamenyanye neza icyo bintu tuzabivuga ikindi gihe ariko nyine imbaraga zo kuvuga ngo ngewe ndi umunyeshuri kiragiye twigishwaga n'abantu bakiri batoya sibyo ugasanga n'ubundi umwarimu akurusha nk'imyaka ingahe nibwo akirangiza kwiga na wese aza kwigisha aho ngaho ariko nyine iryo jambo ryo kuvuga ngo ni prof iyo grade ya prof ngende kamubwira yigeze no kuza ku ishuri kandi tutanavugana cyane gusa ari ukumva umuntu wakwapresiye uri kukwapresiye niko bavuga wakwapreshetinze wagukunze ukuntu ubwo yajyaga no kwigisha gutera akajisho ntabwo yanyigishije rega yigishaga muri troncome na superiore geographie mu kigo cyose megi hege troncome njye nigaga contabilite noneho kuko twavuganaga kuri telefone ariko mu rugo ndi mu rugo tukiri ku ishuri ntabwo twavuganaga nawe ko twamenyanye niga senkiyeme ariko kuko iwabo ni Masaka iwabo hari Kabuga icyo gihe iwacu ni Kanombe yabaga n'ubundi ari ku ishuri ari muri vakansi ari i Kigali turamenyana noneho ku umwe abantu bavugana muri vakansi no ku ishuri wenda ntabwo twari turi kuvugana ngiye kubona mbona aje ku ishuri utidareba narirukanze niba naraguye oyase mutinya wirukanka fiyansa kureba ntabwo yari fiyansa cyangwa umuntu uri kugutereta ntabwo yari yakatangira kunteta gusa ariko wari ufite akantu k'agakurashe ubwo ngubu iyo ubona umuntu ashobora kukubwira amagambo abiri wowe ukagenda wowe ukiyongeraho gatatu na kane bitewe n'uburyo yabikubwiyemo cyangwa n'uburyo yakurebaga ubwo rero wowe utangiye kwitegereza ibyo bintu bimaze kugera mu rugo rero nibyo wari wambajije oya nabanza usubize imbaraga zo gukunda prof wazikuye amagahenge sawa rwose nese abantu mukunda ntimuzi urukundo ko ruyobora umuntu ra umugabo wanjye ni mwiza yewe murumva ni mwiza murakenda mutanzira ni mwiza kandi no kwishyura ubwo bakagira ubwiza ni relative ubwiza buba amaso y'ureba ku bwanjye nabonaga ari mwiza sibyo ni na mwiza noneho ntabandi bamugiraga kurashe se ntabyo nzi pe ntabwo wajya kubyumva babivuga ntabwo nigeze mbyumva ariko nubwo narabyumvise nabyo navuga kuri kamera akubwiye ko agukunda uti nta kibazo oya ntabwo nahise mvuga ngo nta kibazo ahubwo nagize ubwoba wenda ukazajya ubicaye hirya ukivugishwa gusanga noneho fayinari nyine urashyira ukemera urangije nka segonderi ndangije segonderi nibwo nahise mbyemera uti rwose nanjye byaciye ndi mu rukundo turakunda nyine ndashaka hanyuma gushaka uri mutoya hari challenge nyine mu by'ukuri hari experience uba udafite nyinshi cyane byose nta kintu uba uzisaba ni ukuri nta kintu ubuze ku giti cyanjye nta kintu narinze urumva nta mama ufite sibyo nta n'umuntu ufite mukunda kuganira kuri ibyo bintu nanabigendera ko ntabwo abantu benshi kumva ngo utangiye kuganiza ibintu by'urugo ntabyo numvaga noneho urumva we no mu rungano rwawe ni nk'aho ari we wagiye mu ba mbere yego pe mu bantu twiga usibye umwe wari warishyingiye ariko ni ngewe washyingiwe bwa mbere mpita nshaka reka nkubwize ukuri ugera mu rugo ibintu byose bikagucanga challenge ikintu kibazo cya mbere nahuye nacyo kuko ndi ibintu biba byashize nyine mu rugo umukozi cyangwa umutantina akaza akakubaza ngo iki ni iki nta gihari ndetse nibuka ko mu rugo ibyo bintu bitabagaho nanjye nari mfite abo mbibwira nta gihari iyi mbitekerezo nk'iminota itanu nta gihari none niba kidahari byanze bikunze ngomba nanjye gutanga raporo ko wenda cyangwa se niba nawe ufite amafaranga unajya kuyafataho ariko ni wowe utangiye kujya mu nshingano zo kubazwa buri kimwe cyose kandi uvuye ahantu wabibazaga utatekereza ko ibyo bintu bazabikubaza njye byarambangamiye sinkubeye wibaza ako kantu kambangamiye nibaza ibindi bintu byose bigenda biza mu rugo karambangamiye nkibaza ukuntu bari kumbaza ngo ibintu ntabihari ndi mu nshingano nk'umugore noneho ikindi kintu imana yanjye ku munsi w'ubukwe njye narariza ubukwe burinda burangira kandi wari kumbaza ngo uri kuzwa n'iki ntacyo nari kubona
ariko none tugeze mu rugo nari kukibona. Niki cyakurizaga? Nari nzi ko ndi buze papa ari buze muri buryane se. Nari nzi ko ari buze gutwikurura kandi ababyeyi bamukobwa ntabwo baza gutwikurura. Yesu name nabaje papa ari numvaga papa ngiye kumuhobera nkamubwira nk'ibintu byose ntamubwiye nawe numvaga nabyibutse mu bukwe. Eh ntabyo wowe wamubwiye mu bukwe. Ntusunda muvuga Rodrigue rusagara niwe wambereye umuse. Sharaf kuri Rodrigue nawe nange mu bukwe bwa mbere ngiye ngo yakoze mubwiye umuse. Ako ntago namwishiye yaranywereye umugabo w'impingazima yaranywereye tweganaga ibutare nyine arambwira ati ndashaka kugukorera ubwiye umuse. Sha arambwira ati gira ikintu ubwira papa wawe muri dote. Fata mikro amarira itaza sinzi nibuka ibyo namubwiye gusa namubwiye nti namukuru wanjye yari afite ubukwe imbere yanjye inyuma yanjye muho desomene ndamubwira ati tugusigiye Yesu gusa ari uzabana nawe. Yesu urumva nk'abasilamu wavuga tugusigiye Imana gusa turagiye. Nararize niyo mbyibutse n'ubu nshaka kurira Mana yanjye none nimugoroba rero nari nzi ko azibuze kutwikurura nkamuhobera nkamubwira ibintu byose direct nkimara kwambara imikenyero kwakundi ba ubusotse ugiye muri mitente aho bari bubatwikururira ndavuga papa yaje papa ariye uko mbere ntabwo ubumutsige mbona batwikurura mu masare twebwe twagiye aho twagomba kuba baratwikurura ndavuga papa ariye hari mu ijoro hageze mu masayine umva hari byose pe ako ntacyo nashyize mu nda nararize ndarandira buracya buracya uno n'umugabo akibaza ikintu nabaye umugabo wamubwira kuri kurizwa n'iki ntago nabimubwira gamba si wabaye iki shiri n'iki ntago ijo rya mbere ry'ubukwe urarurira na mu gitondo byuka ndarira ahubwo none se ubwo mariage yakonsa mwe byaje nabyo nararize agufoye kandi na no okay nari naniwe ntago ubukwe bwe bwaba umunsi wose kandi ubukwe bw'umunsi wose burangiza ndangije shandarira koko nibaza ikintu cyose kibaye wenduka nkanyuzamo nkaseka nkavugana n'abantu imiroti ingahe ariko haca wundi mwanya nkongera ukibuka ko none utazongera kuba uri kumwe na papa ibaze ko twe turi Kabeza kandi tugomba kujya gutura Imuhanga ndavuga papa ntabwo ari buze hano mukuru wanjye musaza wanjye ko atamuzi ni Joe West umuhanzi witwa Joe West musaza donc no musaza wanjye twarakundanaga cyane niwe yambitsaga amabanga atabaho nibuka utuntu twajyaga tuganira twirirwa dukina nibuka amakarita twakina gasa 12 papa atashye mu mugoroba ntabwo si ubu bintu biri mu mbeho busa nkaho ugiye kugira mu bwigunge mugabo nzajya mukurikira ku kazi buri munsi se basi ngende mvuga none umugabo agirwa amagambo make mba twageze mu rugo nabona atari kuvuga ngo yatakiramo indirimbo twakoreshaga amaseta nkabyina ahubwo ntabwo uri kuvuga nanjye ndi kumwisaba ikintu ntabwo uri kuvuga nanjye nyine ndi kugushaka ibintu bituma mvuga hano hatabirungu nyine akandeba akagira ngo yashatse comedian usibye ko yaranze ariko yarakuze yarakubwiye kuri yarase ku ishuri hari ikintu ntabagamo drama narayibyine traditionnelle moderne muri sunrise ni groupe yo kubyina traditionnelle mwabyiniraga muri moderne yari sare muri sare ibintu byose nabijyaga kuririmba umuvugo theatre natsindiraga ibikombe baduhaga amatopic reka nkusetse nandikiye abakinnyi ba filime hano mu gihugu oya kubera ukuntu nakundaga gukina theatre ngira gute numvaga mbyiyumvamo kubundi wazandikira abahavu akamba kubandikira utandika filime narabandikiraga ngo bampe baguhe kwandika script cyangwa se tuzakina bazambe umwanya nkinemo namwandikira nko kuri Instagram cyangwa mwandikira ko nta nimero zabo ntibagusubize ariko uza kubona ko bari abantu bafite message nyinshi cyane urisubiza wowe afite message nyinshi cyane ntiyazisoma zose ngasirangize nta muntu n'umwe mba ndenganya rero ntaratangira gushinga ariko nkabona ntekereza ibintu bya YouTube once time ndakubona ariko nkomeza ngifite ubwoba ndavuga ibi bintu se saba udashoboye murushimunwa sawa ndavuga ibintu njye sinabishobora ariko nkabona nkumva si ibintu nzabishobora peti fure niwe wamukomeza ngo ati nyamara wabikora mana ati uzabikore uzagerageze ubikore ati wowe icyiza cyawe uzabikora nka hobi ntabwo uzabikora nk'umuntu uri gushaka amafaranga cyane nubwo bifite amafaranga ariko uzabikora nka hobi ndavuga nanjye n'amafaranga ndayashaka ariko nta kintu kizantera ubwoba kuko ndabikunze
ngiye gutangira ketchup nibwo oya natangiye ketchup mbona aranditse ngo abantu bakeneye gukina muri filime ye bamo gukubise amafoto kuri WhatsApp wasanga nakibona zasindukira kareba aho ngo shaka amafoto nazi musoye ikiganiro kimwe niba atari bibiri ariko urumva nabirebye ngiye ntinze ubu ngubu wakina n'ubundi filime ubu wakina ngiye numvaga nshaka gukina ariko si ubusimbizi ako wabikora wabikora nimba nyine ari ibintu umva ukunze numvaga mbishaka icyo gihe cyane n'ejo bundi nawe mwanditse nabaga kuwundi ubu wabikora bino bintu kuko rero na filime twara amafaranga kandi nta amafaranga ngira tuzatera bihunga abatera nkunga ba filime gutera inkunga atera nkunga abandikira script ndavuga ngiye nakinira umuntu aho ariko rero ne wakoriye hari umuntu witwa Hawa ari umuntu waduhuje kuri telefone ambwa ngo niba uzi ko ukunda kubikora wakandikiye n'umuntu yitwa Hawa Hawa nkaba muzi muri filime ariko menye batamuzi nka filime batamuzi ko yitwa Hawa Hawa arampamagara arambwira ati runaka yambwiye ntabwo ndi bumuvuge yambwiye ko ushaka gukina filime ni yego ariko ambwiye script burya nubwo umuntu aba akunda gukora ibintu hari ibintu wumva utakora ndavuga script wambaye ngo akantu ngo gatoya nyine babakobwa bashyushye ndambwira ndi umumama ngo nta kibazo twabonye bafite utuntu ntabwo ugaragara nk'umuntu w'umumama cyane ndavuga oya ariko uri umugore w'umugabo ndi umugore utuntu ndavuga ni oya ntabwo iyo script nayikina pe nyine nsanga aho na none nk'icyiki uzakora ibyawe niba ari ibintu sibyo yese binera ubwo ndavuga nti ku buryo nakina oya bitari n'amaguru yanjye amaguru se mini wazi kumuyobo ntabwo ngo cyangwa se abantu cyese kamaguru atagomba kwambara amaguru yanjye ni ngende igihe kirekire azanshirana yagize aracyazi kuririmba mbega foy sha uzuko iyo utarije peta utabimenya sawo biragenda musa nakurimbira igihe ko turimbira kantu gato ako ari sarihe cyase ari se niwe nyigisha kuririmba oya turimbira yene turimba muri korali warimbaga muri korali y'abadivura cyari umuntu ari nziza ndumudivantiste amaraso ariko ko nashyingiwe muri EPR maso yanjye n'ama ese burya ntabwo washyingiwe muri mu badive nashyingiwe muri EPR nahinduriye umugabo kubera namukundaga Oh, icyo kigaragara sindi bugishobora. Nawe muhinduye njya muri EPR. Ako ni n'urukundo rero, kubera ukuntu nzi wakundaga abadive. Si byo? Uzi ko ku isabato nta kintu wakoraga? Ku ishuri. Papa ntabwo yumvaga, ari igihe papa yagize kuza kuzura. Yabashije kubyakira, kugiye kuva. Yarabyakira, ariko yabyakiriye umunsi nyuma arakajya mbwira ati, waje ugasenga agize gute. Wowe se byarakorohereye foye? Kuvuga ngo ngiye guhindura umugabo kuko akenshi sibyo hari n'abantu njya nganiriza nanjye ubwanjye ukumva nyine umuntu arakubwiye guhindura idini wakuriyemo wagize iki kwera byarakoroheye nta yandi mahitamo nari mfite nagombaga guhindura wese kubera icyo atagomba guhindura hari abantu njye nashyingiwe ntwite niyo mpamvu ntabwo abadive bashaka kubishyingira rero utwite ese niyo mpamvu kubera kugira ngo njye kubagora ngo banze manjyane kwa muganga n'ibiki byose njye nahisemo ko nagomba kujya mu idini ibyemera rishobora kugushyingira nta kibazo ni ukuvuga ngo umugabo wawe rero nawe ntacyo byagiye kumutwara iyo yajya gushyingirwa mu badive iyo ndamuka ngize iyo bikomeza ukavuga ati njyewe ndashaka kuguma mu badive byari gushoboka ko twari gusezerana mu badive I never know ntabwo mbizi ijana kugira ngo kuko bitabaye mbese ubu musengera he muri EPR ubu wakomereje wafatiyeho ariko ni ukuri abadive ndabakunda inshuro nyinshi nabwo njyayo abana banjye bakunda abadive cyane ubwo baba bazabatizwa bazihitiramo abana bihitiramo bagize imyaka 12 bakareba idini bahitamo ntabwo mwebwe babatizwa bakiri bato iyo umugabo wanjye yasenze kuko hari igihe anakora muri wikendi tujya gusengera muri EPR ariko kuko umutantine wacu nawe ari umudive inshuro nyinshi nawe abajyana mu badive ni ukuvuga ngo gakondo ntiracika hari ikintu barakurema nk'uko wakurema wameze irimo subiswe utakajyaga igikabyo mbivuge se wari umugabo wabiguteyemo wembi yambwiye nakosa ngo ko kera utakabyaga ubusiramu mu gubye warabikabije nkajya mbona uhora witandiye nonese ntabwo ugenda ku ishuri ariko se buriya warafungaga kandi wari ufite imyaka yo gufunga
hari umuntu wafungaga agasanza agasanza nkabona yakaniye amaso simuvuga hano kuko nari afite amenya shene njya gufunga ngira ngo director ayo kuza akama uzi ko akwararwaraga we mama wawe agukunda akakuza n'ibipompo nkabona bari bana bana babakire aje kwa pompa ufite ikigare ugenderamo ahubwo ubundi uri kumbaza ibyanjye ufite ikigare ugenderamo nabyo reka ze mbivuge abantu nka veni ngo nka veni ariko wari utuje wowe n'undi witwa Ange ako si na undi ndashaka kubavuga nkumva nshaka kuhishisha nanone ba dinamike dinamike yari umusazi ntagazanyije ese tubihishe ko njye navuze ibyanjye iby'abandi nibyo ndibuhishe umva najya kukubwira najya kukubwira ibyo gufunga kuko urumva narinje mvuye mu babikira kwa muri Elena Guerra noneho ntabwo kuko nende gato cyane sibuka kunanganaga wari muto ariko sawo n'undi wari mwiza uteye neza nomari winjiye ku ishuri arambujije sinzi avuge nomari cyane ngo ngo kuri chano ako birananiye bise bize none se ari cyo cyongereza nzi urumva waje byagaragaraga kuri umu waje uri muri class kandi muri class abantu biga muri internet na muziki ubu bahita bamumenya noneho especially yaje apika egoko twese tujya kureba umwana w'icyuma ukamureba ahantu hose tukabona ni mwiza ni ukuri kw'imana kuva kera wari gato ariko uri mwiza cyane ndakana niyo mpamvu nanutse akoze ngiye nanone nenzi ko utazabyibuha muri ubu buzima ni ukuri nta muntu nta muntu umwe wemera ku bantu batanze njye narahejeje ibi biro narahejeje pe ni byinshi cyane kuri wowe ni byinshi cyane ku muntu urumva rero njye mpamvu ntari gusiba ntabwo bajyaga banyemera ko nsiba uko nende gato cyane abicyaka bagati ibaze ko najyaga kurya banyica iruhande cyaba bakanjyana muri kuva bakarabimpa muri ref bakabimpa ku ngufu wabonaga muri wowe uri umunebwe ibintu byose uri umunebwe wo kurya byari byaranze ariko ibintu byose wari umunebwe ariko nuko niteteshaga rega nawe afite abantetesha baraguteteshaga baranteteshaga nari kadete muri famiye bashatse kugutereta arakuntuma ku ishuri umwe bateretana amureba muhitira mundi wenge kugusohora mu kiganiro cyane ahubwo wenda gusohora uko aba basanzwe ufite mba numva nanjye rwose ubundi mwagiye muza nanjye mukandiye aho kugira ngo tuzarwanya kuri televiziyo imwe ni ukuvuga ngo watumye batantereta kubera ko watumye batantereta ntese ko nabonaga ibintu byose uri umunebwe kandi hari abandi bari kubishaka abandi bashaka kubatera wa muhungu yari umuhungu wadanje ku ishuri ariko waranabimenye wa muhungu wadanje yarabuze amahitamo turi hano mu gihe rwose ibintu byo gutereta wapfe iyo nkuru ndayikubwira nyuma ya kamera ndavuga se wamuretse ukifatira uriya n'ubundi we ko abishaka uriya ukamurika uriya uwo wundi wari yari banakomeje nyije harya ndumva nzibutse mana yanjye shafuye barabavuze mwese ntabwo mbavuze bavuze bw'izina gusa abantu banzi mwete mubimenya ariko mvuze ukuri nari ko nani kibi bakoze kuko nabandi ndetse nari ntibateretanaga nandi baratetanaga njye navuye mu kigo ntateretana nari sinyeze ntaretana nari bivuge nigeze kubibwa abantu baravuga ndabeshye oya ni ukuri keretse superieur kuko ni superieur ni superieur superieur nawe sinyeze ntaretana nabwo nzaza n'uwo twiganye nawe uzamuza ahubwo uzamuzanye nanjye mpari ngo pe noneho ntabwo ugeze utetana pe ndamubwira rero hari undi ubishaka urajya kutabishaka ku mwana wo muri turongome koko waretse guca bire tukajyari aranyangira arashyira araza kukwirebera uko yarabimbwiraga nagiye ashandi kubonana bitari kuvamo reka mpfe gukomeza hariya niho banshaka kandi uzi babati ko hari abasitari bukiwe yari umusitari atambuka twese atambuka abanyarwanda kandi twese duturanye kano mbere gato afite demarishe aragira ngo nimufuka ishati yagendaga hari abanyarwanda ngo nimufuka ishati umutwe utangiye abayiteza dodora zabo ntunangiwe ntibanira kuko rero twari tuziranye cyane karobe tipe nka ndavuga rero runaka si ndi bumuvuga imana mfashe ntamucike wagiye kuba wagushaka uramwana wabaje wamushaka
ariko reka nkubwire iyo uri muri supere kuriya ukaba utaterekana mu kigo usaba ufite inshuti zose nyinshi abahungu bakwizera bakwisanzuraho batumaho abakopine babo noneho ahubwo iyo usaragurika nabo cyane barakwizera akavuga ati uyu nguyu we ni umuji wacu kera sinzi ko twabyitaga umujama wacu cyangwa umujamante sinzi ko babyitaga ako disi ku ishuri njye reka usiko nkwita umwana wa kabiri nararikiye ibiryo byo ku ishuri ndarikira amaminirwa n'akawunga n'ukuntu ntabiryaga noneho numva ndashaka ibyo ku ishuri ibimwe byo ku ishuri nyine hanyuma si ubwo bigenda bite ntabwo mbizi byarashyize nyine ndabireka niyo wabyitekera mu rugo ntibyari kumera ntabwo byari kumera nk'ibyo ni ibyo ku ishuri kuko biba biri yororo nagerageje no guteka akawunga biranga usiko reka nkubwire n'uyu munsi akawunga karananiye none se ko ntakaryaga ndakarya njye wowe kandi wajyaga n'abanyamurenge ntabwo naryaga regime naryaga kantine si umwana waba ufite konti yaboherezaga amafaranga kuri konti yabaga ari make ayo boherezaga ni uko nawe nari nzi kujera njye nta bigare byinshi nagiye nkeneraga nabyo nkeneraga n'umuntu umwe kandi tukabasha kutwumvikana muri inkumi za hatari turi inkumi njye nari narikumitse bya danje noneho ariko banandushaga ubukumi bamwe barakurutaga mu myaka ariko wowe nyine wigira hari umuntu twiganaga ariko we waje yaragiye n'inshuti yanjye n'ubu n'inshuti yanjye akajya mbwira abantu twigana akambwira ngo urabona ngo ukuntu ngo uriya muntu ngo agabanye imyaka ngo no mu jisho he hano ngo dongo ntabwo imyaka uri kuyibona kuko hano harimo ibintu by'imyaka itatu yakuyeho uruta utwiso twe ngo twagiye neza abantu bakuraho imyaka kugira bigende bite abantu bajya bayikuraho simbizi ariko nawe urabizi abagore n'abakobwa bagira ingeso yo kugabanya imyaka yabo pe kugira ngo atabona simbizi noneho n'igihe umugore ayigabanya ari umugore nta sikwingu barangije kumuhitamo afite ikihe kibazo hari igihe aba agikeneye andi mahitamo nakomeze mbese niho ariko noneho umukobwa yaransetsaga n'ubundi agira inshuti yanjye niba yaracyansetsa tuvuye noneho muri sitori zo ku ishuri sibyo twigarukire mu buzima busanzwe turi no gusoza ikiganiro sibyo waje gushyingirwa urumva ngo ariko noneho ibintu byo gushyingirwa ariko nabo udashaka ko tujya mu bintu biri siriyasi waje gushyingirwa umubyeyi ubu ngubu nyine ubuzima bumeze gute nyuma y'ishuri ubuzima bumeze neza bwo mu rugo ndi kumwe n'umugabo abana babiri imyaka icumi egisipiriyanse y'urugo mu myaka icumi asaba imyaka ugomba ubundi umugore agomba kuba umugore n'umugabo akaba umugabo kandi nta kindi kiranga umugore nk'abantu bemera bibiliya ugomba kugandukira umugabo kandi muri byose umugabo agomba gukunda umugore kandi uko ashobojwe uko ugomba kumukunda cyane ibyo bintu iyo izo nshinga ebyiri kuganduka no gukunda iyo zihuye mukagira amahirwe mukazihuza nubwo nta zibana zidakumanya amahembe byanze bikunze mugira kuri sakisesi yo gusazana ariko ubwo ndi kuvuga nkanjye foyibi ndi kuvuga nkanjye shima noneho egisipiriyanse rero yo mu rugo mu myaka icumi urugo ntabwo ari ikintu cyoroshye urabizi ni ikintu gikomeye kandi gifite ibihe byinshi cyane bitandukanye ugomba guhaguruka ugakorera urugo rwawe urumva nkanjye ngiye narangije kaminuza ndi umugore niga mbe ndi umugore mfite n'abana babiri urumva n'ubundi bagutwaye ari bugitangira kaminuza nahise nsipanda kuko sinabwiye ko twiganaga ibitare muri icyo gihe yitwaga iyo mbere na rusagara narahavuye ndagenda nsanga twigaga basi ibintu bijyanye n'amafaranga konta berite pime nsanga banyoreje muri sfb maze gusipandaho umwaka umwe ngeze muri sfb nigaho igihe gitoya nsanga narasamye ndongera ndasusipanda njyana umwana wa kabiri nsubira kwiga nsubiye kwiga muri sfb naryikuyemo ubwanjye ndavuga izi siteresi sinazishobora kwiga sfb ntayimuhanga orowayizi none ufite n'abana babiri mfite abana babiri undi ari mutoya numva birananiye nza kurangiriza muri seka rero icyo kintu umugabo aramubwira ati jya muri seka ndagenda njya kwirihirirayo ubwo icyo kintu egisipiriyanse yo kwiga gufatanya urugo amasomo
ndetse n'abana ibari examen muzindi examen iyo ubonye ugize amahirwe aho hantu kaharenga usaba Imana ngo ibindi zabigufashe ubwo rero aho naraharenze ndavuga ntabwo nagira amahirwe yo kubona akazi ngo nkorere leta cyangwa nkorere NGO cyangwa nkore umushahara gihe nashakisha uburyo ntikorera ntangira gutyo nyine kindi ginzaza ubure no mu business woman ndagerageza gakati ya YouTube n'ibiki nabyo uzabivuga kuri YouTube yawe bajye banaguha ibi n'abakiriya baze uvuga ibyo ukora byose sibyo se nzabivuga ariko ntago ibyo nkora nzabivuga biramutse bihindutse nabwo mbibabwire ariko no mari nkunda gukora kandi iyo umuntu ashaka gukora no kugira ngo ubeho nuko uba wakoze ntabwo ugomba kujya utakoze n'ubu twica ahangaha uri mu kazi even nange ndi mu kazi ubwo rero nuko burya experience rwose ubona kugira ngo experience y'imyaka buri wese urubira urugo rubaho ubundi ukwarwa okay none turetse ibyo kuvuga wenda ibi biri general ibyo kuvuga ngo kugandukira umugabo cyangwa gukunda umugore nyine urumva ibyo ngibyo ni inshingano sibyo wowe nkawe muri imyaka 10 nireba ngo bavuga ryakubakiye ukabukira urimo washatse ukiri mutoya na experience wari ufite hari ibintu byinshi cyane waburaga hari ibintu byinshi utakoze mu navuga mu bukumi bwawe sibyo wahise winjira mu nshingano urumva nibaza ko hari nk'ibintu bishobora kugucallenginga hagati aho ngaho icyo kibazo mbajije kirakomeye gusa nawe nubwo ashatse uri umwana wenda wowe hari wari umaze guca mu bukumi uza wigenzeho gato sinigeze mbona igihe cyo kubaho wenda uri umukobwa cyo kubaho utari buvuge ngo papa arambwiye ngo taha kuko saa kumi n'ebyiri zuzuye wo uri mu rugo wavuye mu mategeko ya papa ujya mu mategeko y'umugabo icya mbere ni ugusenga njyewe nubwo nakubwiye ngo wenda umuntu ashobora gusenga ahangaha agasenga ahangaha niyegereza Imana cyane cyane pe imisozi imwe n'imiranzi ariko icya kabiri nuko ntashatse umugabo undi mita cyane ntabwo umugabo wanjye yigeze amubuza ngo iki ngiki nakubwiye uko nacanaga televiziyo ngiye nkatangira nk'ibyinira urumva ntabwo yigeze ambwira ngo ntiwambare ya mini ntabwo yigeze ambwira ngo ntujye hariya aha nigeze rwose namusaba ngo urushyire amubwira ngo ngiye gusohoka n'abacuti banjye tugiye aha n'aha abana bamaze gukura ni ukuri ko Imana akambwira ati genda samutema hari igihe wenda n'urugero nkorera hanze y'umupaka ntabwo yigeze ambwira ati ndabyanze burundu ngo wumve ko amubwiye ngo icara ahangaha ngo ugabure buri kimwe kandi ubuzima nawe arabizi ko ari amaboko abiri kuri abiri tugomba gutunga urugo kuba atarandimise cyane ngo amfate ampangayikishe ubundi nakabaye narirukanse ngiye nkaruvamo kuko ntabwo nahamara kabiri ntabwo natanga ibyishimo ngiye ntafite urumva ntabwo yigeze ashaka kunkanja nko nibaza ko nawe yabonye ko nyine agutwaye hakiri kare akakureka kugira ngo ubanze ukore nawe yataza kubikora okay ubundi kwihangana bitera kunesha ariko hari ibintu udashobora kwihanganira hari ni ukuri nubwo kwihangana ni iki hari igihe ufata ikintu ni uko wenda ibyo bintu twabijyamo bikaba birebire ariko ibintu Imana yaduhaye ubundi numva twebwe twakabaye twihanganira mu rugo ni ibibazo wenda ni ubukene kuko ubukene iyo bwaje ntawe busubiza inyuma keretse wenda iyo buvuze ngo keretse iyo bwatejwe n'umuntu umwe muri mwe akaba yangiza amafaranga cyane kandi wenda kuyabona bigoye mutapfa kuyabona akagira expenses nyinshi kuruta ayo yinjiza ariko iyo umuntu agukubita umuntu akakubwira ngo ihangane kwihangana ni kwa kundi umuntu agukorera ibintu bibi abizi ko ari bibi bya bindi abantu bakubwira ngo kuri iki gihe ngo niko zubakwa ngo abizi ko ari bibi warangiza ukabibika mu mutima ese wari wabona umwana witumye ahantu warangiza ukarenzaho umwanda bambe ukarenzaho wenda utwatsi cyangwa umucanga wa mwanda asukira aho mu by'ukuri niba yitumye muri saro cyangwa ahantu runaka umuntu uko ntibizaguza kusokoza kusohora kuko washyizeho utwatsi fata bya bintu bibi rero bishyire mu mutima wawe biri kukubaho nurangiza kubwira ngo ihangane ngo ubirenzeho akantu runaka ejo wongera kora ibindi wongera ubirenzeho ushyiraho akandi kantu runaka ikikurikiraho nicyo gituma usajya kubona ukumubona abantu barabastinze bagiye kwiyahura cyangwa se arwaye stroke arapfuye ese kwihangana ni icyo baba bavuga gusa kwihangana ngiye numva nkwiriye kuvuga ari nako wenda kwamfashije ni uko ibyo nabonaga bidashoboka
kandi mpati na wanya tabiteye nanjye ubwanjye ndi umuhungira amafuti kandi nkabana sinabiteye ibyo ngibyo ubutegetswe kubyiha kubyihanganira cyane ko nakubwiye ngo jyewe nta mama nari mfite kandi nago akikora ngo uve mu rugo rwawe udafite ahujya nanone ushaka kujya guteza urugo mu guteza imbaga na papa wawe wenda niwe babana ugasanga naho hajemo ibibazo ubwo rero ubutegetswe cyagiye kugira ngo ibintu bimwe na bimwe ubashe kubyihanganira even nubwo waba uri mutoya nawe kandi akaba ategetswe kugufata ukuri kuko aziko uracyari mutoya agomba kukwihangana agomba nawe kwihangana kuko aziko icyo kintu kizashyira kirangire gishire icyo navugaga ngiye nta kwihanganira icyo kintu nzi neza ko kitazashira kandi icyo kintu umuntu ari kugikora nkana ntabwo nakihangana cyetse ari uburwayi ibyo nabyihanganira ariko ikintu ari gukora nkana agako nayabangira kandi kwiruka ndabizi taniruka no kuba ngo wowe ikintu cyagufashije muri iyi myaka 10 ni kwihangana no gusenga ndetse no gukora cyane ako kawa ni sawa no kwakira no gufata ubuzima ubayemo ukumva ko ubwo ari bwo bwawe sibyo ntiwisumbukuze kuva ngo ah runaka bayeho gutya nanjye ndashaka kubaho gutya kandi wowe uriya se we ni wowe ntabwo ari wowe icyo kintu rero njyewe no mu buzima busanzwe no muri ubwo bwana bwanjye nabagaho ari njye sinigeze nifuza ngo mbone Dina yambaye uru rukweto runuru nshake kurwambara kandi siko ntari burubone numvaga ibyanjye ari byo byanjye nyine sinzi niba unanzwe ishe sinigeze mvuga ngo umuntu naratizaga ariko sinatiraga byari itegeko naratizaga ariko sinatiraga rero njyewe ibyanjye numva uwari we njye nubwo wantwikira ukambesha mu kigonyi icyo nicyo cyanjye kandi nkakiviva kunyurwa kabisa ukanyurwa nuko ubayeho ibyo bintu yunyurwa ukihangana ariko ukihanganira ibizarangira ukihanganira ibibashije kwihanganira kandi ugasenga warangiza ugatumbera imbere yawe ukamenya icyo ushaka sawa nta hantu utagera ntabwo urugo rushobora kukunanira ntabwo rwakunanira ariko iyo ibyo ngibyo bivuyemo hakazaho ibintu byo gukandamizanya cyanze bikunze sindi gutera ibi abatara bazi iyo myaka 10 mu ngo zabo kuko buri wese ashaka kubaka hari igihe bya bindi nabo atari uko ibingibi batabikoze ahubwo hajemo bya bintu bitajya bishoboka kwihangana kuri buri muntu wese kandi kwihangana kwacu burya ntikungana ntabwo kungana njyewe nizo ngingo navuga zamfashije kugira ngo mbyire imyaka 10 mu rugo rwanjye hari nk'umuntu ushobora kuba ari no kukureba wenda nawe agiye gushyingirwa akiri mutoya kuko inshuro nyinshi usanga banavuga ngo iyo ushyingiye uri mutoya ngo ugera ngo ukabirambirwa ngo ukagira iki urumva hari nk'umuntu ushobora kuba ari kutureba nawe ari mu rugo ari mutoya akavuga se umwana yanjye nimba mbonye wenda umupartenere wanjye akoze akangaka ubusa akangaka nzabasha kwihanganira nzakabamo nzagira iki ukumva yena afite ubwo bwoko ariko Foibi atubwiye ko hari ibyihanganirwa hari n'ibitihanganirwa none se wese ko bimeze ho niko bitekereza njye niko nibaza nizera ko ubuzima bwose hari akantu kare nasomye ngo nyabaye kuvuga ngo tuvuge urugero kubyibuha biragoye kunanuka biragoye kubaho biragoye gupfa biragoye buri kintu cyose kiragoye ibyiza rero nuko twebwe duhitamo nk'uko kugorwa kwacu navuga izo nyine hard things sibyo icyo kintu gikomeye duhitemo icyacu kuko muri buri buzima bwose harimo ibintu bigoye kuba singo ni ikibazo kuba marie hari abifata nk'ikibazo nyine buri kintu cyose wowe hitamo ikibazo cyawe rero uhitamo icyo uzabasha gukomeza kubana nacyo kandi gikomeye yego niyo mpamvu nta muntu ngiye nibaza ko agomba kwicara ngo avuge ngo ibintu byaracitse byawe ntizicyubakwa ntizikizikomera harimo izubatswe kandi zimeze neza hari n'izitubatse kandi nabwo abo batandukanye bakaba bameze neza nago nakubwira ngo uzahamaho hantu kugira ngo uzahapfire byose gutandukana imana itubwira ngo nta dini burya ryemera gutandukanya abantu amadini yose akubwira ubundi ko ukwiriye kubana n'umuntu akaramata n'abamizirimangire ngo niko yego rero ariko se ngo muzatandukane n'urupfu nk'uko tubivuga umuntu azana agafuna guteme akwice noneho urupfu rwe ruraje mutandukane never mbonye ufite gahunda yo kunyica gusa nta muntu nasigira abana banjye
sherafite gahunda arusije kuri imana leta imana zabindinde umuntu uzaba ubona bafite gahunda yo muraho ngo nzakwica mu gitondo uzinga ibyawe nabana uzinda kuceho kuko udafite ahujya se foye udafite ahujya nabyo bibaho cyakoze hari igihe udafite ahujya hari igihe udafite epfa n'ubushobozi utanakora wicaye mu rugo n'ahantu wakura n'inyewe ngo igihumbi cy'idora n'ahantu wakuraho n'igihumbi cyo kurya cy'amanyarwanda wivuga igihumbi uvuga nka des des enfants utayabona urumva ariko njye mfite inshuti mfite umudamu w'inshuti yanjye umugabo yamutesheje umutwe cyakoze ari bintu byanteye ubwoba naje kumusanga ahantu yari ari nta nubwo yabimbwiye disi icyo gihe yamamaga nyuma arambwira tuzaza umwerekano nsigayemo yamutesheje umutwe aguza inshuti y'ibihumbi bine by'amanyarwanda yarambwira ati wangurije bitanu aramubwira ngo mfite bine by'amanyarwanda kandi ava mu rugo rwubatse inzu byose ari ibyabo ntabwo bari barasezeranye amutesha umutwe elect aguza mugenzi we amuha bine arangije bya bine nibwo nahise mbona kuva mu rugo hari igihe umuntu aba avuga ngo ndabastinze we akagenda asa nk'uwiyahuye afata umwana we arapakira noneho umugabo we akamubwira ngo ndagukodesha taxi voiture ikujyana kandi sha amusanganye n'umupanga yiwe baryamanye yamuciriyeho amusanga umwana waramukodesheje na taxi voiture imujyana yari imukodeshereje azinga materi imwe n'udukoresho duke cyane tw'amafoto cyangwa kuzatwara na mashini umwana azareberaho filime byonyine ahita acaho musanze ahantu yari ndamugani wowe ni wowe uri hano hantu n'urugo wabagamo hari igihe ureba umuntu wenda fibi niba nabaga mu nzu y'ibyumba bibiri na saro ukumva ni ibintu bisanzwe ariko hari igihe n'umuntu uzi ahantu yabaga warangiza ukamusanga aho hantu noneho uwo munotari ukavuga ngewe wenda fibi nari kubasha kuhaba kuko n'ubundi mvuye mu nzu y'ibyumba bibiri na saro ntabashaga kwinyagambura nta kibazo ariko uwo muntu ukaba umuzi muri chateau villa ukamusanga ahantu muri bidonville atabasha no kwinyagambura agenda arenga imigende nk'igihumbi agenda arenga ibiryo abantu bari ku mbese arambwira ati reka nkubwire rero turebe ukuntu nsaye urabona nasa neza ndanyuzwe muri utwo dukeya twe yambwira ati foye turya rimwe ku munsi hari igihe mburara umwana wanjye kugira ngo arye nabwo ku bintu bamaye mama yanjye uherereje kandi sinzasubira iwacu mu cyaro we yarambwiraga ati pade returu ariko disi iyo umaze kunyurwa muri ibyo bintu imana yaramushumbushije imuha umugabo mwiza umukunda aza kubona undi mugabo ari inyuma arigendera cyane ko mbere batari barasezeranye rero namaze kubona ngo umuntu yabona yenda gusara burundu nta n'uwagufatira iyo desiziyo ni ko mbibaza amufatira desiziyo wafata inzira ati ndagiye aho kugira ngo uhapfire cyangwa se aho kugira ngo urware turome umwana wawe ntazagire njyewe abantu ntibanyumve nabi wenda ngo ndimo wa muntu ariko hari umuntu wenda yenda gusara n'umugabo wenda gusazwa n'umugore aho kugira ngo agusaze uzapfa wenda n'abana bawe utakurikiranye uburyo bazabaho wakigendera ok mwabyumvise rero tugana ku musozo foyibi afite yutube cano yitwa shima tivi ego mumbabarire ndabinginze mwamwumvise sitori foyibi afite ni uko yahuye n'umuntu nkanjye utazi no kuzitera tuzaziterana nzabikosora ahubwo warabimenye narabimenye ni ukuri wamenye kuvuga cyane ntabwo wavugaga pe naba ndi kuvuga nkivuga nkisubiza ubu ngubu rero nari nzi guceceka mugende kwa shima tivi mana yanjye aha ngaha tumaze kugira ibihumbi 60 nibagiwe kubashimira 60 byageze sawa yego pe ndabashimira 60 ariko bagiye batureba twese ndabashimiye cyane buri muntu wese wafashe umwanya w'akandika agakanda subscribe tukaba tugeze 60 kuri ku imana ibintu by'agaciro gakomeye ndabashimira cyane kuri imana ibahe umugisha ibi 60 rero tufite hano mumbabarire nze kureba abantu bajya kwa shima tivi bavuga ngo tuvuye kuri olafu sawuda mugende bavuga ati tuvuye kwa sawuda tuje kwa shima yego izi sitori zose azajya zibatera nizeye ko utazatwicisha urugo mva icyo badashaka amasitori tera n'ubundi niko navuze nzababaha inkuru uzaduha inkuru uzatwigisha guteka kuko nabonye nabyo ubishyiraho nyine iyo umuntu atangiye aba utijagaraye utinya kamera kandi si n'ubwo bwa mbere ngiye muri imbere ya kamera ariko kwitwa ko ngo ari imbere ya kamera ngo yashima tivi
nabagandira ku ruhande ngira ngo abantu bazabona ibiganiro bya mbere bya ibindi oya nta kibazo nyine bazaba bibona ko ni bwo ari ugitangira hari ibyo hari experience ari utaragira ariko mujye ndaza kuyipininga hasi ndapininga link muve hano mujya kureba foyib sibyo simwamukunze ni umugore mwiza cyane mu mureba ariko icyuma mu myaka 10 mu rugo mureke gukabye oya ku myaka 10 yawe mu rugo reba kuntu sawura kawe ndagira Wakaje Sofunifile. Ba ameze nk'amazi. Nk'amazi asanzwe. Nyine umuntu utayazi yayabonye ahita yisiga mu maso. Uzayatushyiraho ku YouTube channel yawe rero. Uzatubwire ukuntu wita ku musatsi wawe. Ibyo ngugira agasatsi. Ariko biriya bintu nabyo menya babireba. Ugomba kwitwereka byose. Igo. Makiyaje Ugomba kwitwereka byose. Byose. Ibanga ryo kugira ngo ubusa gutya ku bana babiri mu myaka 10 mu rugo. Ariko noneho. Utari icupiza. Iryo banga turarikeneye. Mbona ncaje rero. Ariko ntarivi. Umuntu usagurya. Umva turabashimiye. Mwakoze cyane kubana natwe mugende kuri Shima TV ndaza kushyiraho link azatubwira ibintu byinshi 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 byinshi. Nuko ikintu bazaba bashaka ko mba babwira abajya bacyandika muri comment sibyo? Okay mwakoze cyane kubana natwe ibihe byiza Imana ibarinde. Cyane thank you.